Kuri uyu wa kabiri ku isaha y'isasita n'iminota 25 mu kagari ka Nkoto mu murenge wa Murambe ho mu karere ka Karongi nibwo umwarimu witwa Twagira Yesu Jean Jafari ufite imyaka 63 wigishaga muri groupe scolaire ya Nkoto yishwe atewe icyuma n'umukobwa witwa Annonciata yacuruzaga muri iyi centre ya Nkoto uyu Jafari agahita ahasiga ubuzima bamwe mu bana yigishaga bababajwe n'iby'uru rupfu Mumurere ngiyengwe mu. Urabe umuntu gitira koko gikora. Yari umugabo muteye koko. Twagira Yesu Atanazi n'umwarimu wigishaga ku kigo kimwe n'uyu nyakwigendera nawe yasobanuye uko yamenye iby'uru rupfu ndetse n'uko yagiye kumutabara agasanga uyu Jafari yitabye Imana. Ndaza kujya mu kiruhuko nyine zari zigeze kuko bamwishe saa sita na 35 yahubwo nari ngiri mu ishuri nyikwiri kumwe n'abana ariko we yari yasohotse agiye mu gasantere kari hirya iruhande rw'ikigo nuko nyine ubwo umwana wari uri hanze ni wagarutse ambwira ati mwarimu baramwishe nirukanse njya kumurura ngira ngo ngitujye kumuramira nuko ngezeyo nyine ubwo twasanze aryamye mu muhanda nyine bamuteye icyuma Nizeyimana Vedaste umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Nkoto yabwiye BTN TV ko Jafari witabye Imana ko hari amafaranga yari arimo uyu mukobwa wamuteye icyuma gusa yajya kuyamwishyura ngo babarana ntibumvikane amwe ku mafaranga yari amurimo uyu Jafari agahita afata umwanzuro yo kuba yasohoka akigendera uyu mukobwa ngo asubira ahantu yacururizaga ngo afata icyuma aramusatira ahita akimutera mu mutima uyu mugabo agahita yitaba Imana rero ni umukobwa waturutse za Ruganda wikoreraga ku giti cye aho yari uwo murezi yafataga ibintu ubundi akajya mwishyura nyuma rero aza kuhafata kuhava aramwishyura bagira amafaranga batumvikanaho nyuma udafata asohoka muri butike ye aragenda undi rero asubira muri butike ye aritegura yambara ipantaro afata icyuma asiga umwana araza agitera uwo murezi ahita ashyiramo umwuka uyu Annonciata ukekwaho kwica uyu Twagira Yesu Jean Jafari akimara gutera icyuma uyu mwarimu bamwe mu baturage bahise nabo bamwegera ngo batangira kumukubitagura inzego z'umutekano zirahagoboka zihita zimwirukankana zimuhungisha aba baturage gusa uyu Annonciata nawe ahita ashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Karongi ho mu burengerazuba bw'u Rwanda Sap, Dar ai hepa? Uie, uie.
bica mu byuma Vincent washakanye byemewe n'amategeko na uramukiwe Valeria. Gusa uyu mugabo akavuga ko yaje kwandura sida uyu uramukiwe Valeria agakomeza kugenda mutoteza kugeza ubwo yaje gufata imyenda yetse n'uburiri yararagaho akabitwika ngamubwira ko ari gutwika virusi, bityo uyu mugabo agahita yerekeza I Kigali ariko yaje guhura n'uyu mugore witwa Yandagiye Devota bakaza kwibanira ndetse bakaza no gushakana imitungo. Uyu mugore mukuru akaza kumenya ko uyu mugabo we yishakiye undi mugore, niko gufata umwanzuro agata imitungo yari afite mu karere ka Rutsiro akaza kuba mu nzu y'uyu mugabo we mukuru yashakanyemo n'uyu mugore muto, bityo uyu mugore muto agahita ava mu nzu akagenda. Nzi Kigali subiyeyo sanga imyenda yange yarayitwitse na matorongo ngo aratwika virusi. Virusi y'urwayi bwa sida. Ndagaruka I Kigali. Nkuranura mugore bita Yandagiye Devota. Turabana. Dushakisha ubuzima. Akazana igihumbi nkazana ikindi akagikoreye. Nta diplome mfite. Ndaza mpageze tugura ikibanza. Kibihumbi 270. Ikibanza turacyubaka. Tumaze kucyubaka tukimaze imyaka 15. None uyu mugore sindya sinjya mu nzu yanjye kuri 14 yarandeze ngo arara hanze kandi ari njye arahanze ndibaza ndajyaye kuyanyirukanye mu mitungo data yampaye aka nkamuhunga nkagenda none iyo nishakiye n'uwo mugore mutoya Yandagiye Devota nisunze tumaranye imyaka ahantu tumaze imyaka 15 ubundi nayo mana imyaka 16 ningo ndajya hagana hehe. Uyu mugabo kandi avuga ko uyu mugore mukuru ngafite imitungo ye, ngo bityo rero uyu mugore muto yamurekera imitungo bashakanye, cyane ko ngo uyu mugore muto arimo gusembera. Ndasaba kuri uyu mugore mwamusubiza mu mitungo ye, nanjye nkabona ukuntu mbaho n'umugore twayishakanye. Uyu Yandagiye Devota nawe mugore muto w'uyu mugabo Vincent nawe yatangarije BTN TV akarengane yahuye nako. Ikibazo mfite nuko nashatse imitungo tukayishakana n'umugabo witwa Ruca mu byuma Viseni, tukayiruha tukarya nabi tukubaka inzu mu kibanza twaguze. Nyuma yaho nza kugenda ariko umugore mukuru arasangira mu mitungo, ubuyobozi burarebera. Uramukiwe Valeria ni umugore mukuru w'uyu mugabo we ararahira akirenga akavuga ko ngo yasezeranye imbere y'amategeko n'uyu Ruca mu byuma Vincent, bityo rero akavuga ko atagomba kuva muri uyu mutungo. Akushimye ko nakurereye abana bagakura nkaba umubyeyi se ngududunganya, none wowe urushaka kundudunganya ntanya n'umugabo nubwo nkubita ariko n'uwanjye dore n'icyuma wanjye ntabwo nzifuza ko yandaga uzanabimenye. Wowe no kuvuga ngo urasahura urangiza ujya kwigira hano abagabo bawe bane uzafate umugabo ariko umusaza umwubakira. Abaturanyi b'uyu Yandagiye Devota nabo bemeza ko uyu Devota koko yaje kurenga ko impapuro z'imitungo zigaragaza ko yanditse kuri uyu mugore muto Devota ndetse na Vincent, bityo rero ubuyobozi bwabarenganura bukaba bwabatanya cyane ko ngo bafitanye amakimbirane. Uyu munsi wa none ngo ikibazo cyose kindi kubona ni uyu musaza uri kugiteza kuko niwe gateranya miryango. Uriya mukecuru ntabwo hano yari ahazi nta n'ibyo yari yitayeho. Uriya musaza niwe ugera muzana ati dore imbibi z'ibyawe. Njye nasaba ababishinzwe inkiko zibishinzwe zikabarengana ko zikarenganira umugore mutoya kuko ararengana pe. Ingabire Suranje umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Mataba yaje kugezwaho iby'iki kibazo ngo gusa yisa byohereza mu nzego zimukuriye. Abaturanyi b'uyu Ruca mu byuma Vincent bo bavuga ko uyu Ruca mu byuma Vincent ari we wazanye amakimbirane, cyane ko ari we wakuye uyu mugore mukuru mu Rutsiro akaza kumwereka aho uyu mugore muto aba, bityo rero atagakwiye kuvuga ko yabirenganiyemo ngo cyane ko ari we gateranya miryango. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mu minsi yashize nibwo twabagejejeho inkuru y'abaturage batuye mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Rutare ho mu kagari ka Bikumba bavugaga ko babangamiwe no kuba umuyobozi bw'akagari ngo butabaha serivisi neza ngo ndetse n'ujyanyeyo ikirego ngo bakaba batabakira neza. Aba baturage ibi nibyo batangarizaga BTN TV. Uri umugezi uruhande kuko ubona nta gaciro guhaye
kuko nubundi we avuga yuko ngo atazambara ingutiya nkuko tuzambara urebye nuko dufeka radusuzugura kuko nta nagaciro duha